igitondo cyiza, umunsi mwiza, ukwezi kwiza. Sinzi impamvu muri iki gitondo nifuje ko natangira ikiganiro mbanje kugaruka kuri ba bantu baba bari kwa muganga, ba bantu baba barembejwe n'ubuzima, ba bantu baba badafite ibyiringiro by'ubuzima, bumva ko ubuzima bwabo buri mu marembera, abantu badafite icyizere cy'uko ubuzima bwabo bwakomeza, ba bantu bumva ko Imana yabarekuye, Imana ijisho ryayo ritari kubareba. Abo bantu ndagira ngo mbabwire ngo uyu munsi muhumure, Imana ntishobora kukurekura icyo gufiteho umugambi, kandi Imana nzi ko ireberera abantu bose. Nawe iri kukureberera, wongere ugire ibyiringiro, wongere wumve ko Imana itakurekuye ikigufite mu biganza byayo. Kandi n'abandi bakuri iruhande muri kumwe kwa muganga, basubizemo imbaraga, ubabwire ngo haracyari ibyiringiro ko iki gitanda turyamyeho tuzagihagurukaho. Mana y'amahoro ikomeze ibashyigikire kandi mwumve ko mufite imbaraga. Hanyuma rero uyu munsi navuze ni reka turebe ibyo leta ya Amerika, leta zunze ubumwe za Amerika, ibyemezo zafatiye ingabo za RDF, ibyo bihano ingaruka bishobora kugira ku gihugu cyacu, ndetse kandi tukareba n'ibyo bamwe mu bayobozi bakomeye b'igihugu cyacu bagiye babivugaho, twifashishije ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, yaba ibyandika, yaba ibikorera ku miyoboro yabyo igiye itandukanye, ku bitangazamakuru byinshi byagiye bibigarukaho, turebe icyo bibivugaho. Ariko genda hera ku nkuru nziza yatangajwe na Yolande Macron, aho yasubije RDC. Akaba rero yavuze ko ibyo rwose leta zunze ubumwe zatangaje n'ibyo bihano zafatiye n'ibyo bihano zafatiye ingabo zacu za RDC, ko ibyo rwose bidashobora guhagarika intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo rwose ngiye kubijyamo mu buryo bwimbitse, ndetse ndanabasomera iryo tangazo leta zunze ubumwe za Amerika zasohoye, hanyuma tubuze no kurebera hamwe icyo bishobora kugiraho ingaruka yaba ingabo zacu, ndetse kandi hari n'abayobozi bamwe bakomeye mu ngabo za RDF bafatiwe ibihano. Turaza kureba abari bo, ndetse kandi turakomeza tugenda tugaruka kuri byinshi ku bijyanye n'iryo tangazo leta zunze ubumwe za Amerika zasohoye, dore ko kuva iryo tangazo ry'ibi bihano ryasohoka ku mugoroba w'ejo ku wa kabiri, dore ko uyu munsi turi ku wa gatatu, abayobozi bo muri guverinoma ya RDC barimo baricinye icyara bashimira Amerika ko yasubije icyifuzo bamaze imyaka myinshi bafite. Ibindi gusoma ibyagiye byandikwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, ko jewe ntabwo ndi bujye mu busesenguzi cyane, ahubwo ndagenda garuka ku byagiye bitangazwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. Dukomereze rero kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa RDC bamwita Therese Kayikwamba, aho rero yatangaje ko icyemezo cya Amerika cyagaragaje ko nta muntu ugomba guhora arenga ku masezerano. Yongeraho ko abayobozi bo muri RDC ngo bahagaze bashikamye. Iyo ni byatangajwe na Therese. Hanyuma rero Macron akaba yasubije Kayigamba k'ibinyoma n'imbaraga zose leta ya RDC ikomeje gushyira mu icengezamatwara, ukuri kugaragaza ko ariyo ya mbere ifashe umutwe w'iterabwoba wa FDLR, ukaba rero uwo mutwe ari nawo ubangamiye umutekano w'u Rwanda kugeza ubu ngubu. Mu magambo ye rero yagize ati, leta ya RDC iracyari nimero ya mbere mu gufasha FDLR. Ibi bikomeza kubangamira umutekano w'u Rwanda. Ibinyoma byose n'umutungo washyirwa
mu icengezamatwara hagamijwe guhisha ubufasha leta ya RDC iha FDLR. Ati ibyo ntibizakuraho iki kibazo. Yashimangiye ko ibihano Amerika yafatiye RDF na bamwe mu bayobozi bayo bibogamye kandi ko bizatuma leta ya RDC ikomeza kwifashisha imbaraga z'igisirikare, ibyo bikazenyegeza intambara n'ubugizi bwa nabi, ubuzima nabwo bukahatikirira. Ayo ni amagambo yakomeje gutangazwa n'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande. Nyuma rero kandi yakomeje agira ati ikibabaje nuko ibihano bibogamye bisunikira gusa leta ya RDC mu kwizirika ku gushaka igisubizo cya gisirikare. Ingaruka nibyo tubona ubu: gukururuka kw'intambara, kwiyongera k'ubugizi bwa nabi, gupfusha ubusa amahirwe, ati igikomeye kikaba kubura ubuzima. Yakomeje agira ati rero leta ya RDC na Amerika bishinja u Rwanda gufasha umutwe wa FC M23. Gusa Macron yatangaje ko iri huriro ryavutse kugira ngo rirwanye itotezwa rikorerwa abanyekongo rishingiye kuri politike ya leta ya RDC yo gushyigikira abamunzwe n'ingengabitekerezo ya jenoside. Hanyuma rero Macron yagaragaje ko amagambo menshi yibasira abatutsi arimo ayavuzwe n'uwahoze ari umuvugizi w'ingabo za RDC General Major Sylvain Ekenge ubwo yari kuri televiziyo y'igihugu RTNC ariyo atera ubugizi bwa nabi bushingiye ku moko ushobora gukwirakwira mu karere kose. Hanyuma rero umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yavuze ko mu gihe abantu bashaka igisubizo cy'ibibazo baba badakwiye kugoreka ukuri cyangwa ngo bakwirengagize, ati kuko kubikora uku ari byo bituma ibibazo bidakemuka mu buryo burambye. Yakomeje rero agira ati amasezerano ya Washington yashyizweho umukono muri Kamena 2025 agashimangirwa mu Kuboza uwo mwaka. Yateganyaga ko leta ya RDC igomba gusenya umutwe wa FDLR mu buryo bufatika, u Rwanda narwo rugakuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyizeho. Nubwo raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye yemeza ko leta ya RDC yakomeje guha FDLR ubufasha na nyuma y'aya masezerano y'amahoro yasinyiwe i Washington aho muri Amerika, ati rero ntacyo yabikozeho nta n'icyo ibivugaho. Uwo ni Yolande rero Macron we yatangaje ko ibi bihano leta zunze ubumwe za Amerika zafatiye bamwe mu bayobozi mu ngabo za RDF bibogamye, atariko ibyo bitazagira icyo bifasha ku ntambara cyangwa se mu guhagarika intambara iri kubera muri RDC. Ibyo ni byagiye byandikwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, natwe tukongera tukabigarukaho kugira ngo tubigeze ku banyarwanda. Ariko nubwo ibi turi kubivuga, tuba tugomba no kugaragaza ibimenyetso bifatika ndetse ari nabyo mpamvu iryo tangazo bashaka kuribasomera kugira ngo kuri kose kujye hanze ndetse n'ibyagiye bitangazwa nabyo bigire gute bimenyekane. Kanze iryo tangazo ndigereho ubundi ribasomere naryo kugira ngo byagiye bitangazwa enda tubimenya. Reka turebe press release
yavuye i Washington. Ubwo ibyo ngiye gusoma byo byatangajwe ku munsi w'ejo i Washington, aho batangiye ati today the US Department of the Treasury Office of Foreign Asset Control imposed sanctions on the Rwanda Defense Force RDF, the military of Rwanda, and 4 of its senior officials. The RDF is actively supporting, training, and fighting alongside the March 23 movement. Ubwo iyo ni M23 bari banditse mu magambo maremare. The US and the United States UN sanction M group responsible for human rights abuses and the immense displacement crisis in the Democratic Republic of the Congo, DRC. The RDF has supported M23 as it seized territory in eastern DRC, including provincial capitals Goma and Bukavu, along with strategic mining sites in eastern DRC. M23's offensives would not have been possible without the active support and the complicity of the RDF and the key senior officials. Tutasomye ibintu byinshi mu magambo make, dushobora kugira gutya tugasesengura utuntu dukeya garagaza iri tangazo. Aho rero ati inyandikomamo y'itangazo rya Minisiteri y'Imari ya Amerika US Department of the Treasury yo kuwa 2 Werurwe 2026, aho iri tangazo rivuga ko Amerika ifatiye ibihano ingabo z'u Rwanda RDF n'abayobozi bazo 4 kubera kurenga ku masezerano y'amahoro ya Washington Peace Accords. Abayobozi bafatiwe ibihano harimo General Mubaraka Muganga, umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, Chief of Defense Staff Major General Vincent Nyakarundi, umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka Army Chief of Staff Major General Luki Karusisi, umuyobozi wa division ya 5 Stanislas Gashugi, umuyobozi w'ingabo zishinzwe ibikorwa bidasanzwe Special Operations Force. Hanyuma itangazo ryo ni rirerire, ariko abo ni bamwe mu basirikare b'ingabo za RDF bafatiwe ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho nari mbabwiye ko harimo Vincent Nyakarundi, harimo Luki Karusisi, harimo Mubaraka Muganga, Stanislas Gashugi. N'itangazo ryanditse mu Cyongereza, yageragezaga gushaka uburyo bishyira mu Kinyarwanda, ariko ni rirerire, ndetse kandi byagiye bitangazwa bimwe na bimwe murabyumvise, ndetse n'ibyo bamwe mu bayobozi bacu bagiye babivugaho. Icyangombwa ni ukumenya amakuru narifite kanyagarukirizaho, ibindi ni ku bindi bitangazamakuru bigiye bitandukanye mwagiye mu bisoma, ariko byibuze camake yabyo nyinyuzemo kugira ngo ugire amakuru umenya, kuko ayibanze yaraje. Nitwa Mupenzi naberana umusare mwiza, ino muyoboro wanyu wa YouTube mukunda cyane. Komeze mudushyigikire mukora subscribe, musharinga, basubscribers biyongera, muduha ibitekerezo munyuze muri comment, ndetse kandi mwakunda n'ibyo twabahaye mugakanda kuri like. Imana y'amahoro ikomeze ibahe umugisha. Chaple